Lord Sky niwe wagakoze. Ngicya mbere ni amafaranga, icya kabiri ibyo byiza, ngicya gatatu ni ubwiza, ubu sinyemera. Icya mbere ngo ni amafaranga, icya kabiri ibyo byiza, icya gatatu ubwiza, ubu sinyemera. Hoya hoya hoya. Yego. Urukundo rwanjye yararwanze, avuga ko ndi umukene, ngo ashaka umukire, ariko niteguye kugukunda. Avuga ko ndi umukene, aracyashaka umukire. Yego. Ngo niba nta mafaranga ubundi bimumariye iki? Ambwira ko agiye kwigendera akajya kure cyane. Yego. Uko duca mu bikomeye mukunzi niko bigenda byoroha. Ntuzanagaruke nugenda, kandi ntuzibagirwe vuba. Narakwinginze ngushyire mu gaciro, ko ntayabonye uno munsi ntanayabonesha. Ese urashaka gutuma mpfa? Ntabwo norohewe na gato. Nintayabona uno munsi nzanayabonesha. Ngicya mbere ni amafaranga, icya kabiri ibyo byiza, icya gatatu ubwiza, ubu sinyemera. Ngicya mbere ni amafaranga, icya kabiri ibyo byiza, icya gatatu ubwiza, ubu sinyemera. Urabona ko ubuzima noneho bwahindutse. Ndibuka nkibuka mu kwa 12 utakinkunda utakinyitaho ntorohewe. Waranyanze kuko nari umukene. Ndangije njya muri Okada, nkomeza udumota nisanga muri Araba. Ukuntu nifuza byibuze uza kunyizera. Nyiri muri Gwagwarada, ya minsi nyiri muri Abuja, wambwiraga ko utakinkeneye. Mukobwa, nagerageje ibishoboka byose ngo mbane nawe. Yego. Narakwinginze ngushyire mu gaciro, ko nayabonye uno munsi ntanayabonesha. Ese urashaka ko mpfa? Ntabwo norohewe na gato. Ninayabona uno munsi nzanayabonesha. Ngicya mbere ni amafaranga, icya kabiri ibyo byiza, icya gatatu ubwiza, gusa ubu sinyemera. Ngicya mbere ni amafaranga, icya kabiri ibiryo byiza, icya gatatu ubwiza, ubu sinyemera. Ngo niba nta mafaranga ubundi bimumariye iki? Yambwiye ko agiye kwigendera akajya kure cyane. Namubwira ati uko duca mu bikomeye mukunzi niko bigenda byoroha. Ntuzanagaruke, kandi ntuzibagirwe vuba. Narakwinginze ngushyire mu gaciro, ko nayabonye uno munsi ntanayabonesha. Ese urashaka gutuma mpfa? Ntabwo norohewe na gato. Ninayabona uno munsi nzanayabonesha. Narakwinginze ngushyire mu gaciro, ko ntayabonye uno munsi ntanayabonesha. Ese urashaka gutuma mpfa? Ntabwo norohewe na gato. Ninayabona uno munsi nzanayabonesha. Ngicya mbere amafaranga, icya kabiri ibiryo byiza, icya gatatu ubwiza, ubu sinyemera. Ngicya mbere amafaranga, icya kabiri ibiryo byiza, icya gatatu ubwiza, gusa ubu sinyemera.